Inanyasha wowe. Jesus is Lord. Arya uri umukobwa. Ufite na nyasha, urabona ko Hey! Ahantu kubona inzu biragoye, gusa turayibona. Reka tubaze hano. Ngaho da, none se bite byanyu? Oya, aha hantu, oya, iki gipangu cyanyu. Apostle, we hear of this. Umva wa mugabo we, bimeze bite mwebwe? Muje kureba inzu? Yego, hano banyita kwa Katabarwa. Hano nijye muntu muri aka karere mfite amazu menshi. Aka niko kano karere, uzi ukuntu bakita Nzabandora. Nyine za inzu urayibona hano, wageze aha ibintu byose biba byakemutse. Hano inzu nijye uzitanga. Ni umugore n'umugabo cyangwa muravandimwe? Uyu ni bro wawe harya? Bro, amaburo aya ngaya afunga imodoka. Musaza wanjye. Erega kuba mu cyaro nabyo biragatsindwa. Ibintu byo kuvuga bro, urumva nyine ntabwo mba menyereye bro, ubwo mpita numva ko ari amaburo y'imodoka. Ni ibyo ngibyo. Oya, nta kibazo. None se ubuse mufite amafaranga? Muzajya mubana mu nzu muze ukambabwire rero, mfite chambrette, umva se, ni nini, iragutse, ifite 60 kuri 7, ukata ubugari ni 45 ku 10. Kambwi ufite 42. Ese nta nzu y'ibyumba bibiri ufite na salo? N'inzu y'ibyumba bibiri ushaka nayiguha, ariko iyo chambrette yanjye ndi kukwaka 42, nayo iraruta iyo nzu y'ibyumba bibiri na salo. Ubu se tuvuge ko ingana n'urusengero ra? Oya, si ukuvuga ngo irangana n'urusengero, ariko iragutse. Hari amazu bagiye batwereka angana n'amawusi. Waretse kuduhenda tukagura. Umva njye nkubwire, inzu yanjye ntabwo njya nyitangira amafaranga abiri bose, urumva? Nkubwire, nayisizeho sima, umucanga, amabuye, garaviye n'amabati n'ibiti. Rero urumva, inzu yanjye ntabwo nayitangira abiri da. Ahubwo mwebwe nimwumvikane ku mafaranga ndi kubaca, mumbwire tu niba muyemera, ubundi mbahereze inzu. Nese ubu twe amafaranga turayatora? Ibyo ngibyo nanjye reka, ntabwo iyi nzu nayitoragwa. None ngewe urugero ngo naraje barashinyika ngo hehehe, inzu iri neza. Mwumvikane da. Mwumvikane. Inzu yose irimo douche na toilette? Gira uti n'akiboroserezo karimo, bivuga ngo irimo douche na toilette, ifite n'igikoni hanze n'amanegisi hanze. Urumva, inzu rwose irahari, ntugire ikibazo. Kigali nzayivamo niba ari ibyo. Mwarangije kumvikana? Kadupfe kwihangana nyine nta. Excuse me. Ntaho ndebera kandi rwose, gisize imikandi ni ibiki Ah. kandi? Nababazaga ngo Yego. hano harimo inzu ikodesha? Ye, rwose ntugire ikibazo, inzu irahari, inzu irahari bo, inzu irahari kandi sibyo nababwiraga se? Twarangije kumvikana. Nyine sibyo nakubwiraga, nyine sibyo nakubwiraga, ni inzu yanjye ikunzwe na bose. Urataka nkubwira, urashaka inzu? Njye ndashaka inzu kandi ndashaka. Twe twumvikanye. Uretse mwe mwe mwitonze kandi umva nyine, tuza mbanze numvikane nawe. Ubwirwa n'iki se ko mfite inzira? He mbo mbarata, uri umugore, uri umugabo, uri umukobwa? Uri umukobwa. Bose inzu irahari, inzu irahari bo. Ahubwo mbo ndaje, reka mbanze nawe twumvikane. Umva rero nkubwire, sibyo? Bariya wowe barimo barampereza amafaranga 42,000, ariko bitewe n'ukuntu rwose ufite utuntu tw'udusatsi twiza, uturinete hose, ufite na nyasha wowe. Jesus is Lord. Harya uri umukobwa? Ufite na nyasha, urabona ko Hey! Oh, noneho mva nyine nkubwire wowe, mva nyine twumvikane, urumva? Bo, ndagira ngo bariya barimo barampenda, ndagira ngo bariya bari kumpa 42, ngo mpe 45. Bita inzu ukaraga, inzu imeze neza, fresh ya danger, ni inzu nziza rwose, ntugire ikibazo, urajyamo. Nshaka inzu pe, mbabara wakabyara, nshaka inzu. Umva kandi nawe ugiye gutangira ntuyigirire igufwa rero, ndayihereza abandi da. Erega ntabwo ari ukwigira gusa. Aha mbwira. Kumva nyine njye nafite 42 nanjye, sibyo? Uno ni umukozi wo hano, numva neza igitima ngo pigiye noneho Nyine cyane. mfite 42, bivuze urumva nta kintu gikora. Nyine akagira umuntu akagira ikintu nyine abikora. Aya rwose utujuje 45 nawe kuri iki gihe inzu zisigaye zarahenze reka. Noneho iyo nzu nta n'umwenge n'umwe ifite yapfumutseho, ni inzu nzima rwose. Kandi nanjye ariyo nshaka. Ampaye nka data uratuma nyihera bari mbwira 45 urayatanga empe entre sinya jya munsi uratanga n'uwizaririza abandi barayigutwara da. Ni inzu nziza ifite n'irangi rya muri Amerika ikora irangi rigezweho. Mbwira urayafite? Nta kibazo ndahabwa. Okay, noneho wowe kankwereka bumayemo bibiri urumva nkwereke cyo kugura agafanta urumva ndahita nkwereka inzu urumva bumaye bibiri nkwereke. Utarayinteka. Ujye bumaye bibiri ufite ikihe kibazo se? Haraho ngiye se bumaye bibiri. Ko wagira ngo uri umwesikoro. Oya ntabwo ari ubwesikoro ariko wowe Dawidi kugushugurikira inzu ifite harimo amakaro, harimo amashanyarazi, harimo paravo, harimo irangi, hari ifite amabati mashyashya. Nyine ndabizi ko ibyo ngibyo inzu bigomba kuba nyine igomba kuba bifite. Noneho harimo na dushe n'akiborosereza. Birimo imbere. Urazagira ngo biri inyuma, birimo indani. We bumaye bibiri nkwereke, bumaye bibiri nkwereke urumva, bumaye bibiri ngiye nkwereke ibintu ngiye gukora hanyuma leta. Umugabo ntumpinduke. Ujya ntabwo naguhinduka. Mpinduke rwose. Ahubwo kamwereke wamaye bitanu. Oh my God. Okay, bumaye bibiri, bumaye bibiri. Noneho ariko kamwereke. Bumaye n'icyo gihumbi nkwereke. Bumaye icyo gihumbi. Bumaye icyo gihumbi ngenda ahita nkwereka. Ushaka kuyafata yose. Oya ntabwo ngifata yose. Noneho reka nze. Umva rero mw'abana, sibyo? Mubonye uriya mukiriya twari turi kumwe. Amaye miliyoni do izo 15. Urumva? Umva rero. Hanyuma ahise ambwira yuko muhaye randevu yuko ngiye kumara amezi abiri ndi kuyikoreramo amasuku urumva, kuko ni inzu y'abantu ntabwo ari inzu yo kuba amatungo araramo urumva. Hanyuma rero muri ayo mezi abiri mugiye kubamo nkubisemo senkani urusenkani we nyine wowe buretse mwereke ayo mezi abiri murahita munzungamo urusenkani hanyuma mwebwe mbakubita inzu nimuyirimo. Umva nyine buretse ariko simwambiye ko muvukana. Mushike reka mujye mugira inama musaza wawe. Urabona garajagara yameze nk'utunyugunyugunyugu ukuntu tumeze. Umva nyine umubwire none wowe ugiye kuba unyishyura ayo mezi abiri mwe muyabayemo, hanyuma igihe inzu azayikenerera njyewe nzaba mbashakira nzaba nababoneye indi. None amezi abiri ntashize. Oya amezi abiri mva nzahita mbereka indi nzu iri inyuma, hari undi mupangayi bazaba bamaze gukuramo inyuma urumva, nibwo ahubwo mbabwiye. Oya nawe uko ntukudusura rwose. Oya ihangane ahubwo bitewe nawe n'uburyo wadutindije reka tuguhe 40. Oya umva nkubwire, umva rero mw'abana numva mutazi agaciro k'inzu yanjye rwose. Oya turakazi. Nimba mudashobora kumereza iyo ndi kwaka munsohokere mu gipangu mugendere. Ariko bose ntayo dufite pe. Noneho reka tuvugane 50,000 ariko tuzayaguha kandi wanyanyishyuye none hasi ugomba kurindira iby'ejo kubera iki? Ejo nzayaguha yose yuzuye. Okay, kankwereke. Bunkarazemo kimwe cya kabiri. Nese inzu yawe tuzayibamo tutarya? Nyine nayo turi burarire rwose ngiye na mushiki wanjye dore ngiki rwose ni nacyo mfite. None se ubundi wari komereza kimwe cya kabiri cy'igihumbi ariko nacyo nagafanta urumva. We reka rwaniyeranje nawe kuko iki gihe bisaba nyine kwirwanaho urumva. Soko yamuhaye turarya iki? Oya mwana umva reka mubwire rero wa mubosi inzu zawe umva mubwire aka ni agafanta umva nyine aka ni agafanta wowe sumbwiye ko uzaza ejo uzasanga inzu rwose byaranatunganye kugira ngo nakwereke kamamagare Kadogo aba nayikora. Kadogo mfite umukozi rwose ubitunganye neza. Kadogo banguka hano sha. Ariko inzu yawe nizere ko irimo dushe na tuwarete nawe rwose kumamagara nkutabaza. Ndagira ngo ugende ukora iriya nzu neza fresh urumva. Ndagira ngo kuko ndashaka ko bayibamo neza urumva. Ndagira ngo uyikore fresh uyikorope na omo n'ibintu ari imbutere parufe ahantu hose yihumure pe ihumure urumva. Sobize ko ndahakoropa ukagira ngo ni mu ijuru. We guruka bangutsa ahubwo gira vuba. Ndakwumva noneho urumva kankwereke sibyo bo kambe ngo karaza akantu nawe ugiye kunuka fata. Simba kuyikorope neza sha. Koropa neza ndayaro. Oya sukuru koropa fresh urumva. Sawa rero ko nimugende mubonye ko Kadogo mu bwembo nagende yibakoropere ubwo tuzabona neza sibyo. Ariko inzu yawe uzajya utugaburira. Oya nzajya mva kandi ubwo nimba uri ibyo byo kukugaburira urakirabona naranje mana n'urusa na siyo none se ugira ngo oya bo mwebwe muzagaruke ejo urumva mbakingure ejo muzabanguka Oya nari. Ntabwo twe tuzakubeshya. Urugendo rwiza ahubwo. Ariko uzatugaruka. Ujya mwene mugira ikibazo. Hano reka ntitamukunda abantu. Hano ni kwa nuza kabisa. Amaye madata. Sister biti. Kwagaza usa nkaho utegereje umuntu. Ntegereje nyirinzu wa hano yaraje kunyereka inzu. Nyirinzu wa hano yambwiye ko yaje kunyereka inzu. Nyirinzu akwereka inzu? Yego. Ndakakaye. Nyirinzu ntabwo aba hano. Ninde wawe ko nyirinzu? Naba hano kandi twari turi kuvuga. Mwavuganye? Ah, muvuganye nande? Ni umuntu umeze ute? Ni umuntu nyine ubona w'igikara wambaye karuvati. Cya gicucu cyari cyambaye karuvati y'umutuku bigera hariya hasi. Ibintu uriya n'umuzamu ni igicucu cyo hariya hirya mu kazu bahinduye tuwarete nta kirebera yaba mu nzu y'10,000. Yakoranye inzu yangahe se? Yakoranye inzu yangahe? Nyine ni igiciro twaguranyije nawe. Sister, ubu se kandi uyu nguyu yatangiye kukubeshya iki kandi? Uyu yatangiye kukubeshya iki? Wowe uheranye umwana w'umukobwa hano umubeshya inzu witwaje ibirirete naryo kasha bazagukubita kwiba amafaranga y'abatuye wowe ukodesha hano none wowe ugiye kuba nyirinzu. Akose tujye tuvugisha ukuri ko ari bya bindi bajya bavuga ngo nyirikirimi kibi yatanze umurozi gupfa. Ibyo birakureba ko amafaranga ngiye kurya atarayabo aturutse mu ikofi yawe se? Muramubwira ngo uri igisambo wajya ureka kurya amafaranga y'abantu koko. Sister nagucika uyu nguyu ni igisambo nagucika rwose dore nagucika. Oya nanjye ntabwo twakumvikana amafaranga aba yamvunye kumva neza. Mana we akimbwa karashobotse.